Reka nongere mbasuhuze mwebwe mukunda gukurikira ibiganiro byacu bica hano kuri iyi channel. Uyu munsi nk'ibisanzwe tugiye kugaruka mu gice cyahariwe umuziki cyangwa se cyahariwe ubushakashatsi bworoheje kandi butavunanye ndetse bugororotse, bworoheye kubwumva mu matwi yawe, ikindi kandi buvunaguye, buri mu ngingo zivunaguye niko twabyita. Tugiye kugaruka mu muziki. Ubundi uyu muziki tubona uyu munsi 2026 dushobora kwibaza ubundi mu 2000 byari bimeze bite, cyangwa se nyuma yaho intambara ibaye mu Rwanda, cyangwa se nyuma yaho tuvuye mu bihe bya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, nyuma yaho byagenze gute? Ubundi umuziki wagiye uzamuka gute ku buryo tubibona kuri uru rwego, aho dusigaye tubona bato ikomeye nk'iy'abahanzi, bato zigiye zitandukanye, tukanishimira kuba twagereranya umuhanzi umwe n'undi kugira ngo mu by'ukuri showbiz ikomeze izamuke ndetse n'uyu muziki ugende urushaho gutera imbere, kandi ikindi urushaho kubyara amafaranga yaba mu bahanzi ndetse no mu bakora uyu muziki, ikindi kandi ndetse no mu bawucuruza ku mbuga nkoranyambaga, yaba aba promoters ndetse n'ababloga bagenda bawuvugaho, ndetse n'abanyamakuru yewe bagenda batumira ibyo byamamare by'abaririmbyi cyangwa se wenda nabo babikoraho inkuru, bose bakinjiriza hamwe. Reka tugaruke ku muziki. Ubundi umuziki kuva 2006 kugeza ubu 2026 ubundi watanze zihe impinduka zikomeye ziboneka mu njyana, wenda mu buryo bwo gukora no kwakira umuziki, mu mibanire y'abahanzi ndetse n'impamvu z'umuziki mu buzima bwa muntu. Impinduka mu njyana z'umuziki kuva mu njyana za kera kugeza mu njyana cyashya ubu ngubu twumva mu ntangiriro za 2000, umuziki wari wiganjwe mu njyana nka afrobeat ituje, dancehall itari hose cyane, ndetse R&B ari nk'injyana y'ibyamamare cyane. Mu miziki yo mu nsengero gospel yari iganje cyane. Kugeza ubu 2026 afrobeat, dancehall, trap ndetse na hip hop, reggaeton, ibi byose tugiye kureba ndetse n'inzobere n'ibyamamare bikunzwe cyane hano mu Rwanda, aho n'abahanzi b'abanyarwanda bakoresha izi njyana mu ndirimbo zikunzwe. Izi njyana tuvuzwe haruguru zigenda zikoreshwa mu byamamare biri hanze, yewe n'abanyarwanda kuri ubu ngubu basigaye baraziganjemo, aho bazikora mu njyana zabo zikunzwe muri uyu mwaka wa 2026. Tugiye kugaruka rero ku abahanzi barimo nka The Ben, Bruce Melody, aribo bakunzwe cyane kuri ubu ngubu, ari nabo cyane itangazamakuru ryibanzeho. Ababloga ndetse n'abapromota kenshi usanga bahanze amaso kuri aba bahanzi uko ari babiri, cyane cyane ko bafite n'uburyo bigaragazamo cyangwa se n'uburyo bateguramo kugira ngo bavugwe. Ugiye kureba rero harimo nka Lick na Sam, berekana ko impinduka z'injyana arizo afrobeat, pop, hip hop, gospel biri mu njyana ziri hejuru cyane kuri ubu ngubu. Duhereye kuri gospel music ukareba ku mwaka wa 2005, ku mwaka wa 2006 hari abahanzi batangiye kuririmba injyana ya afrobeat mu ndirimbo zari zivuga ku by'Imana, akenshi mu nsengero. Kugeza kuri ubu gospel, afrobeat, pop ndetse na dancehall, izi ni injyana zisigaye zikoreshwa n'inzobere hano mu Rwanda tuzi cyane mu bahanzi, kandi zikenera ubuhanga buhambaye mu gukorwa mu mashusho, mu bijyanye n'amashusho ndetse mu bijyanye n'ibitaramo, byose biba bikenewemo ubuhanga. Impinduka mu buryo bwo gukora ndetse no kwakira umuziki hano mu gihugu cy'u Rwanda, guhinduka mu buryo bwo gutangariza umuziki uvuye mu 2000 ukageza mu 2010. Umuziki wari ukunzwe cyane binyuze mu bitangazamakuru, harimo radiyo, televiziyo, ku masede ndetse n'imiryango y'imyidagaduro igiye itandukanye. Aha niho twakuraga umuziki.
wajya kureba mu 2010 rero kugeza 2026 umuziki wimukiye ku mbuga nkoranyambaga, aha harimo ku ma YouTube, Facebook ndetse n'ama Instagram. Ukareba ama streaming platforms nka Spotify, Apple Music ndetse n'izindi mbuga zigiye zitandukanye. Live streaming bikaba ari igitaramo cyatari ubu ngubu gisigaye kiriho ku mbuga nkoranyambaga. Ubu ngubu abahanzi b'abanyarwanda basigaye bakoresha imbuga nkoranyambaga kugira ngo umuziki wabo ugere ku banyarwanda ndetse no mu mahanga. Ubuhanga mu gukora umuziki rero mu 2026 gukora umuziki ubuhanga bwariho pe, ariko mu kuba bwari buriho guhuza abantu byari bimeze nko guhuza abantu ku buntu, kuba abantu barakoreshaga ibikoresho wenda byoroheje, ariko ubu ngubu abahanzi basigaye bakoresha ama software ahambaye cyane, harimo nka FL Studio, harimo Pro Tools, hakazamo na Logic Pro. Ubu ngubu basigaye bakoresha cyane mu gutunganya amajwi ya music. Ikoranabuhanga rero ryo gukora yaba gufata amashusho no gushyira hanze umuziki mu buryo bwihuse, ibi bituma umuziki ushobora kugera ku banyarwanda vuba kandi ukaba mu buryo bwiza, mu buryo bw'amajwi no mu buryo bw'amashusho. Ibi bikakugereraho kugiye, ari nayo mpamvu bituma umuziki ugera kure kandi ikindi ugera mu banyarwanda hose, abe mu mujyi wa Kigali ndetse no mu byaro. Buri muturage wese akumva umuziki mu buryo bumworoheye ndetse kandi akawubonera ku gihe mu gihe ashatse, apfa kuba afite internet gusa. Muri make icyo nshatse kuvuga nuko uburyo bwo gusakaza uyu muziki bwaroroshye cyane kurusha mu bihe byahise. Ikindi, impinduka mu mibanire y'abahanzi ndetse n'ubukungu. Ahangaho ushobora kwibaza uti Gisa ushatse kuvuga iki? Umuziki nk'ubukungu mu 2026 umuziki wari ukunzwe cyane pe, ariko abahanzi benshi mu by'ukuri nubwo umuziki wari ukunzwe nta mafaranga babonaga yavunjwaga n'ubuhanga bakoreshaga. Mu by'ukuri barakoraga cyane ariko ntibabone umusaruro. Umuziki wari ukunzwe mu bitaramo ariko utaba ubukungu buhambaye mu by'ukuri mu bahanzi, ndetse yewe n'abakora uwo muziki cyangwa se n'abategura ibyo bitaramo bigiye bitandukanye ntabwo byabashaga kuba byabatunga cyangwa se byabungukira ubukungu buri hejuru. Ubwo rero kugeza mu 2026 umuziki twabyita ko wamanutse cyane. Umuziki kano kanya waba ubukungu, kano kanya umuziki waba ubukungu bifatika dukurikije uko isoko rimeze cyangwa se n'uburyo biteye. Uvuye muri icyo gihe 2026 kugeza 2010, ukava 2010 ukageza 2020, wava 2020 ukageza hano 2026, tubona ko umuziki mu by'ukuri waba ubukungu mu buryo bufatika. Ugiye kureba mu bitaramo cyangwa se mu bintu bigaragaza ubwiza, marketing, streaming, ukareba amaselling ya match, abahanzi b'abanyarwanda baba ari abakozi cyane kandi baba abafatanyabikorwa mu mishinga y'ubukungu y'igihugu ndetse mu mishinga myinshi igiye itandukanye. Ubu ngubu basigaye bamamariza iby'imari bigiye bikomeye kandi ibicuruzwa byabo bikamenyekana. Niyo mpamvu nyine abahanzi kuri ubu ngubu basigaye abafatanyabikorwa mu bintu bigiye bitandukanye kandi bakinjiza amafaranga, bakinjiza udufaranga duke wenda mu muziki, ariko bakinjiza n'andi nk'ibyo bintu byo gufatanya n'abashoramari bagiye batandukanye. Abahanzi ndetse n'ubushobozi icyo tugiye kugarukaho. Mu ntangiriro za 2020 abahanzi bari bato cyane, kenshi bakaba bakoresha ibikoresho byoroheje ndetse bagakorana n'imishinga yoroheje, ariko kuri ubu 2026 abahanzi b'abanyarwanda bafite ubushobozi bwo gukora umuziki udahwanye n'icyo gihe. Bafite ibitaramo bitegurwa mu buryo buhambaye, ikindi kandi bafite imishinga y'ubukungu cyangwa se y'ubukire iyo bari kubisobanura ku bitangazamakuru. Bafite ubuhanga n'ubuhanzi buhambaye mu buryo bw'amaso ndetse n'amajwi cyangwa se mu buryo bw'amashusho n'amajwi. Impinduka
ku kamaro k'umuziki mu buzima bwa muntu, kumva umuziki mu kazi no mu kwiga. Ubushakashatsi bwagiye bugaragaza ko abantu benshi bakunda kumva umuziki mu gihe barimo kwiga ndetse no gukora siporo. Ubundi umuziki ku buzima bwa muntu bishatse kuvuga iki? Umuziki ugabanya agahinda ku buzima bwa muntu, igituma umuntu agira ibyumviro byiza, ndetse kandi ikindi kintu gituma umuntu akora neza, umuziki ubigiramo uruhare. Umuziki ku mugore utwite n'umwana uri mu nda, ubushakashatsi bwerekana ko umwana uri mu nda anezezwa cyane n'umuziki. Nyina iyo amutwite akajya wumva kenshi, umuziki ufasha gutakaza stress, ufasha kurinda agahinda, ugafasha kindi ku busabane buri hagati yawe ndetse n'umubyeyi utwite. Mu magambo make, umuziki kuva 2006 kugeza ubu watanze impinduka ikomeye cyane mu njyana, mu buryo bwo gukora no kwakira umuziki mu mibanire y'abahanzi n'impamvu z'umuziki mu buzima bwa muntu. Aho kugeza 2026 umuziki waba ubukungu, ukaba ubuhanzi n'uburyo bwo gutakaza stress, ibi byose bikabera rimwe. Tukiri ahangaha rero, reka twigarukire ku ruhare rw'imbuga nkoranyambaga mu kumenyekanisha abahanzi cyangwa se kumenyekanisha uruhare rw'umuziki mu bahanzi b'Abanyarwanda. Imbuga nkoranyambaga arizo social media zabaye umuyoboro ukomeye cyane mu kumenyekanisha abahanzi mu Rwanda, aho zifasha abahanzi kuba ibikorwa byabo bigera ku Banyarwanda mu buryo bworoshye, no mu mahanga bikagerayo vuba mu buryo buboroheye kandi mu buryo bushobora no kubonekamo amafaranga cyangwa se kubinjiriza. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, imbuga nkoranyambaga ku muyoboro w'itangazamakuru ku ruhande rw'abahanzi. Abahanzi bakoresha imbuga nkoranyambaga harimo YouTube, Facebook, Instagram ndetse na TikTok, ukazanamo na X ariyo Twitter, kugira ngo batangaze wenda nk'indirimbo nshya, batangaza ibitaramo cyangwa se batangaza amakuru y'ubuzima bwabo. Ikindi, gutangaza amashusho ariyo video y'ibitaramo, amavideo agiye atandukanye y'ibitaramo cyangwa se wenda amavideo bagiye gushyira hanze y'indirimbo zabo nshya, gukururira abafana babo kubamenya ndetse no gushyigikira ibikorwa byabo. Mu 2023 mu bikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi, ibyamamare binyuranye cyane cyane abanyamuziki yakoresheje imbuga nkoranyambaga mu gusakaza ubutumwa bw'ihumure ndetse no gushyira hanze ibihangano bishya. Ibi byatumye rero aba bahanzi b'Abanyarwanda babona abafana cyane mu mahanga, aho YouTube na Instagram ndetse na TikTok zibaha uburyo bwo kumenyekanisha umuziki wabo mu buryo bwihuse cyane. Aho hari mu bihe byo kuva muri corona, cyane cyane mu lockdown, aho imbuga nkoranyambaga icyo gihe zari zikunzwe cyane, zikoreshwa yaba mu Rwanda ndetse no mu bihugu byo hanze. Bivuze ko rero icyo gihe abantu babonaga amanotification menshi cyane y'abahanzi babigaragariza cyane ko imbaraga zashyizwe mu mbuga nkoranyambaga icyo gihe. Kugeza na n'ubu ngubu umuziki waratumbagiye cyane, urebeye ku izo mbuga twavuze haruguru. Ikindi kandi wamenya imbuga nkoranyambaga mu kuzamura abahanzi bashya nabo kugira ngo bamenyekane. Imbuga nkoranyambaga zabaye uburyo bwo gushaka abahanzi bashya mu karere, mu turere tugiye dutandukanye, gushaka abahanzi bashya mu Rwanda, mu gihugu hose. Ikindi, gushaka abahanzi bashya b'Abanyarwanda bari mu mahanga. Abo bose ibyo byose twagiye tubibona mu imyaka yose kuva 2022 kuza ukagera mu mwaka wa 2026 turimo kano kanya. Abahanzi bashya bakoresha ama TikTok, YouTube ndetse na Facebook kugira ngo batangaze indirimbo nshya zabo, berekana ubuhanzi bwabo n'ubuhanga mu buryo bw'amashusho, nyine mu buryo bwo gushaka abafana. Ubu ni bwo buryo bugezweho kubashaka ku mbuga nkoranyambaga mvuze haruguru. Ikindi kandi no kwikururira abafana cyangwa se kugwiza abafana, gushaka
abafana babafana cyangwa se abakunzi babo. Ibi byatumye rero abahanzi bashya b'abanyarwanda babona abafana mu mahanga, aho TikTok ndetse na YouTube na Instagram zibaha uburyo bwo kumenyekanisha umuziki wabo mu buryo bwihuse cyane, ari naho kenshi na kenshi tugenda tubona umuntu udakunda gukoresha izi mbuga cyangwa se uzinegirije kuzikoresha, akenshi akunze kubura promotion cyangwa se kubura uburyo yamenyekanishamo ibintu bye. Bisaba kugira ngo buri muhanzi yaba ukizamuka cyangwa se n'uwamaze kugera ku gasongero aba agomba kuba yakoresha zimwe muri izi mbuga twavuze haruguru, arizo TikTok, YouTube na Facebook ndetse na Instagram n'izindi mbuga zigiye zitandukanye zifasha kuzamura umuziki. Bisaba kugira ngo buri wese abikoreshe mu kwamamaza ibikorwa bye, kuba yabatangariza ibikorwa bye bigiye bitandukanye, imishinga ye mishyashya afite. Ibyo bikabafasha kugera ku bafana babo mu buryo bugize mu buryo bwihuse. Ikindi rero twagarukaho, ingaruka mbi zishobora kuboneka ku mbuga nkoranyambaga. Nubwo zidufasha imbuga nkoranyambaga, nubwo zidufasha kumenyekanisha ibikorwa byacu nk'abahanzi no kuzikoresha mu nyungu zacu, imbuga nkoranyambaga kuzikoresha cyane bishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bw'umuhanzi. Stress ndetse n'agahinda, kugira ingaruka mbi ku buzima bw'abafana, kugabanya umubare w'abafana ndetse no kugabanya abantu bagukundaga, kugira ingaruka mbi ku buzima bw'igihugu, kugabanya umubare w'abafana, kugabanya ndetse n'umubare wakundaga igihugu. Ibi byose ni ingaruka zishobora kuva ku mbuga nkoranyambaga. Kandi ikindi, imbuga nkoranyambaga zisigaye zarabaye umuyoboro w'ibikorwa byo gusebanya, kwibasira abandi no kwangiza isura y'abahanzi, aho twagiye tubona abantu benshi babitakarizamo ubuzima bwabo cyangwa se bakaba babitakarizamo ibyizere byabo, ugasanga tubatakarije icyizere nk'abafana. Kandi mu by'ukuri mu buzima buri inyuma ya social media bari bafite uburyo bibereyeho, ariko byagera kuri social media ugasanga ubuzima bwabo burangiritse. Harimo abari muri gereza, yewe harimo n'abo ubuzima bwabo bwangiritse ku buryo batanagaruka kuri kamera ngo bibakundire kubera ipfunwe n'isoni bafite. Nk'abahanzi bayoboye imbuga nkoranyambaga kano kanya hariho nka The Ben ndetse na Bruce Melody, aho abakoresha imbuga nkoranyambaga bagenda bahanganisha aba bahanzi, bityo isura y'abahanzi akenshi na kenshi igenda yangirika mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uko byamera kose ntibibura kugaragara. Mu magambo make rero, imbuga nkoranyambaga zabaye umuyoboro ukomeye cyane mu kumenyekanisha abahanzi mu Rwanda, aho zifasha abahanzi kugera ku banyamahanga ndetse n'abanyarwanda bari mu gihugu. Mu buryo bugaragara rero, izi mbuga nkoranyambaga zishobora kukuviramo amafaranga mu gihe wazikoresheje neza. Gusa ariko ntitwirengagije ko unazikoresheje nabi bishobora kukuviramo akaga gakomeye cyane, bigasaba ugasanga unagiye no muri gereza, ubuzima bwawe burangiriye inyuma y'igihome. Izi ni imbuga nkoranyambaga twavugagaho mu gice cy'ubuhanzi cyangwa se mu gice cyo kwifashisha mu kwamamaza umuziki muri 2026. Wakoze cyane kubana natwe, yakugezaga kino kiganiro. Nitwa Gisa.